ubwo sibafashe kandi nahoze mbivuka mwari muri mu biki naje none narabivuze muratangira ngo nayanje ibiki mbasanze mu murimo Sharon ituza yewe ndi kwitoza uburyo ki nazifotoza akuzi ko ari umuhungu wancitse kubera ko uyambwiye ngo sinzi kwifotoza ubu rero ndi kubigerageza none kugira ngo akushanze None se uwo umuntu yagusaba ko yifoto kumwigisha kwifotoza ukamwehore Sharon kuki utishimira iterambere ryanjye ubushize nasohokanye n'umutipe tugiye kubyina arambwira ngo sinzi kubyina ngo mbyina mukandagira urumva tekereza nawe ubwo se urabona nawe nayahe mahirwe basi ngo nanjye mbone umugabo ariko jya wibuka ko ndi mukuru wawe Jena narabyemeye ko ushare nari we mukuru ariko ne natangaje hari ukuntu ubona mutesi ari mwiza nako ushare n'ibyo nahisemo niwe mwiza amahirwe masa se twakongera ikintu kugira ngo turusheho gutera imbere umuntu yakongeramo n'ibyinshi kuko ejo bundi twatuburuye umuntu ariko twisanga turi bato cyane kuko batwirukanse umbaga twakongeramo abandi bantu cyane cyane n'abakobwa cyerezo cyiza rero ubu igikurikiraho ntabwo turi butinde hano murabizi ko akazi kacu kaba kagomba kugenda neza kandi ku isuku ubu ikigezweho ni amabwiriza mashya icya mbere kuba smart mukambara neza nk'abakozi bakora muri bank nta muntu hanze ahangaha ugomba kubikomerekeramo kandi amafaranga akaboneka mu zigo intego yacu ari ukubona amafaranga tugatera imbere yesu mu minsi iri imbere nk'uko intare zabyiyemeje tugomba gushyiramo n'abakobwa akadufasha nizere ko rero gahunda ari ya yindi akazi kandi neza ku isuku yesu bose ariko mutazantembera ngo uyu musaruro tugomba kuzana rwose nta kibazo rwose uyu munsi rero tugiye kugira kwiga gushaka ku izina rya hira butike yanjye kandi wamfasha turatwahita butike simba hako nawe ntugakabye butike simba twaba tugiye kwigana izina ry'abantu ahubwo njye mfite agatekerezo ubura nta kuntu twahita butike Sharon wayamamaje cyane ahubwo numva twayita butike Ruyenzi noro nawe urangije oya none ntabwo bishoboka ahubwo se buriya
ntakuntu umuntu yayita akuntu uko ntarabyara kuzayitira wenda nk'umwana. Okay, wenda tukayita nka botique botique kamonyi se akareka ubwo burangiye mbona kamotesi kabara akazina keza kajya kazana abakiriya kandi nyamushatsi wajya nkorera umuti iranye nkamamara. Ahubwo botique kamonyi kubera yuko hari ahantu niyo botique yonyine ishobora kubihagararira akarere ka Kamonyi iri ahantu muri karitsiye imeze neza rwose basa nubibona bona nta nuko ubireba Sharon ntabwo turi kumwe ahubwo njye nabonye ya botique yacu ifite ikidirishya kinini rumva botique ikidirishya botique uzika ako kantu ariko kanaho ako kantu niko botique ikidirishya umva tugomba kujya gukoresha umva ndahita njya mu mujyi gushaka umuntu nkorera kiriya cyane noneho agahita anashyiramo biriya bicuruzwa byose ducuruza akabishushanyaho sibyo noneho ku buryo ariko noneho hasi yaho nta kuntu hazajyaho nka nimero yanjye yanjye nyine bakazajya nyine baza wenda bambura bakaba banampamagara ako nabyo nibyo wa mugane nibyo rwose none se shamute akantu ushaka kukwibariza durura nakoze rwose umfashije izina burani nacyo abavandimwe baba bagomba no kumarirana nk'ubu pe nta mukunzi urabona mukunzi wankundiye se kuva aha ni ikibazo niba umugabo azamanuka mu kirere akaza akansanga ari kure nawe mutesi umugabo ntabwo bamubona ari uko bazerereye ariko rero mutesi umva nkubwira wagira wareka wamubona utamubona uzambabarire ntuzantwarire ngo buka wanjye ndakwinginze hato tutazapfa ubusa mwana wa mama sibyo umukunzi wo uzamubona rwose uzitonde ntabwo ureka kubona umukunzi ari ukwirwa uzerera ngo abahungu bakubone ariko uzi ko nizerere cyane babona kuri ikirara akanya se ko nawe n'ubundi umenyereye kukiha uzajya ukiha ariko nyine nawe buri munsi ntabwo nawe byaba ari byo ese we ngoboka mwahuye gute reka nkubwire rero umutesi byanjye na ngoboka rwose ni ibintu byagiye birikora byarikoze urabizi ko kuva na kera tukiri no mu rugo abahungu bankundaga mwese birakubabajega uvugisha ukuri ni cyane wirakara rwose si byo njye nkeka ko ufite n'ibiti wisiga ntabwo ari gusa mwese mute urumva ibintu kukubwira atari byo aho uzamukura si amazi ariko wowe gusa icyo nzi cyo utazamwarira umugabo umwana njye nsohoka ujye usohoka ariko ntuzantwarire umugabo aho ngaho aho niho nashakaga urakoze cyane ntako nyine nawe nuko azaba ikirara si byo ntabwo nabikora ako kera waranitondaga rwose ariko sinzi niba ari ukubera gushaka umugabo cyane nta kibazo ariko none urishimye uyu nzansohoka usohoka ariko udasohokana n'umugabo wawe twajyana kubera twaba twasohokanye mwese mwanjyanye ubona ziranze nyine nkweretse washima nazo bishatse ariko hari iyindi nzi hano hirya abantu bagiye kuvamo azo ziranze wanyeretse nabonye byarashwanyaguritse hasi ki ya tugenda ahandi ndabizi neza yuko mwemeze mwemeze mba mfite amazuru bagenda nare rero nkubwire ngo wiriwe nyirukanse uzi ko wagira ngo nakoze maraso ariko nzi ko nyereka ibintu by'ibipfu njyewe n'uburyo nziyo kunyereka ninsanga ari nk'izina ndetse n'ishati ndi mukomisiyoneri ariko amazu y'amoko yose nakwiye kumva abagende iyo ushaka abayishyira
se ni ingi. Eh, ni ingi. Ahora chale maba. Mwaramutse. Mwaramutse. Eh, twatuje kureba inotsi. Eh, turi kuzinga natwe tuzava neje. Umuntu se yareba. Nta kibazo. Eh, urabona ko rero nta wundi nzu nta kibazo rwose. Barimo barazinga ubwo ejo tayari kandi urabona inzu iracyaye imeze neza. Harimo parafo ibintu byose. Ok, na wundi rero nzi urabona ko nta kibazo imeze neza. Ahari ndabona iyi ngiyi ipfuye kuruta zaze ndi wanyerekaga. Hari parafo, umuriro n'amazi ibintu byose. Ufite n'agaparafo kaze ibindi ari ibibambano, ntibibambano harya bimwe bya kera najyaga mbona. Erega nk'umukomisiyoneri ugomba kuba ufite inzu z'ubwoko bwose. Ubu inzu yari yose wambaza n'ushaka umbaza itahamo imodoka. Cyakoze iyi ngiyi. Cyangwa ngoboka ngiye nahita ngiye nyikugeza. Yari iyo turavugana ntare. Eh, sawa rero ubwo ngubwo. Injira ni bwo twibona neza ni heza rakubiza ntemera ni seke ni Yesu kwa uzikira kunze usina kare bambaye neza sister merci hata nayo bambaye neza nayo imubwiye ko bambaye neza ego bambaye neza cyane ko bafashe Narinje reba kashe nari naje bwa mbere ariko cereka tuzene na Sheri ni Sheri wawe si mpamvu se uzi ngo tuje kureba iki se eh nyereka jardin twifuzaga ko twazakorera mariage eh gute ubwo muratwereka uko ameze tente mushaka kureba byose kuko tente sare
dufite igerageza kuba rinini kurusha izindi ariko rero uko ngo na dekorasiyo irimo hari dekorasiyo harya umuntu izana dekorasiyo cyangwa byose murabi byose turabifite uvuga kandi ushaka cyangwa dekorasiyo ushaka kuko bazayidekora byose bakabikorera nta kibazo muzikara
cyane. Gusa sinzi niba bizaguma gutya. Nuko se ni iki nagukorera kugira ngo ubone? Ubu ngubu ntabwo uremera ko ngukunda koko. Nyine. Nagereka mbere. Iri ni itangiriro. Rero ntabwo nzi igerezo ryacu. Njyewe buriya ntabwo njya menya kubeshya. Ibintu nkubwira byose biba ari byo. Kandi ibi ni intangiriro ntabwo urabona ibindi. Wisanzuye hano nta kibazo. Ikibazo uri bugire cyose wambwira nta kibazo. Ndananiwe ariko. Gahunda nari mfite mu minsi yashize narabikubwiye umbwira ko hari ikintu uzamfasha. Iki? Ntabwo mbyibuka se. Ah, shuri nyibutse. Si ubundi shuri turarara cyangwa tutari? Ndabona nanahakunze cyane, sibizi. Kujya mu rugo no kwiteza ibibazo, ndumva twakwibabe. Urabizi cya gihe nakubwiye ko nshaka gukora indirimbo umbwira ubufasha ushobora kumpa unyemerera ko bishoboka. None kibi wi buriya rero nta bintu bitagira ehereza se kandi nanone ntabwo uburyo umwana yaguha ikintu ngahita kiguha ako kanya nyine yuko ndabizi ko ntibiwubikore narabyemeye. Ese shit basi si wemera ko ngukunda umva nanjye ndarushye nshaka kubanza ukankorera. Nshaka ngukorera iki? Shiri ndumva naniwe ndumva nanavunaguritse. Njyewe icyo nkubwira urumva genda hari ku bwawe nakora buri kimwe cyose kugira ngo ushime. Buri kimwe cyose nabwo wagikora? Ok, njye gusaba ibintu ariko nsinzire ko bitari bukugore. Ntari bimbwira pe. Ndumva nyine. Reka shit ntukajye wigora. Ni igiki cyangora ari wowe ukinsabye? Ndumva nyine ye. Aka massage. Ndumva usibye ni ibintu birenze. Wenda ndayigukorera nyine nk'umukunzi wawe tu. Sibyo? Ok. Ndumva shit. Si nari kubikora mu kanya se kari buze. Si umuntu utabanza urabanza unyu muri mushya. Yego. Uko ubishaka reka bigere. Ariko sha iby'isi biranzanze kuze. Ты
ke akibaze nakundanye na tantine naho mufaranga nikorera indirimbo isiraho hanze nyisaze bindu bundi sanari abakabona akibaze iyo foto abwo arigenje njijwa nkashaka kumwita tantine ya sha ubwo mbona kudakira ari ubuswa bwacu wamana ibindi nka byo bitatu ahita nitungirira umugore umva ibindi ahita nunga nka 500 urwaye noneho video nako kanya Sheri ziko burya kizi ko ari cya Sheri Je me mets à chaque fois. Ah, mais Chéri. La boule à ça, ça. Rukumbu zirwanyije banguka nongenda gukumbura. Wow. Qué cosa tan bonita.